numunani nicyo umuntu yavuga kuri uyu musore Simon Tamale. Hanyuma rero uyu mugabo mu mikino 23 yakinnye 13 muri yo yarangije nta gitego kinjiye mu izamu. Clean sheet mikino 23 yakinnye yakipinze clean sheet 13 uri kumva. Hanyuma noneho Simon Tamale kugira ngo wumve aho akomereye mu bihembo nkuko nahoze mbivuga yego bizatangwa mu gihugu cya Uganda nkabira byatanzwe Burundi umuzamu mwiza ikipe nziza umutoza n'ibiki byose ibihembo bizatangwa ku itariki 6 z'ukwezi gutaha kwa 7 bigatangirwaho bita Sheraton Hotel hariya Kampala. Narahabaye cyane ndahazi urumva niho bizatangirwa urumva Kampala narahabaye rwose muri zo karitsi za ngaho. Uyu muzamu ari muri category ebyiri ico bita Pilsner Player of the Season. Pilsner ni inzoga ni itere nkunga ibyo bihembo Pilsner Player of the Season nyirango niyo muri Republic of Czech ibyerira ryo cyane urumva. Uyu muzamu arimo Tamale Simon wa Maroons ahanganye na Karisa Milton wa Vipers niwo bita Charles Bare wa Sports Club Villa. Aba ni muri Pilsner Player of the Season nuko ngo mubitwaye neza mwiza kuri abandi muri batatu urumva ni gake tubona umuzamu azamukomeye uri kumva. Uyu muzamu araza akagaruka birumvikana muri Pilsner Goalkeeper of the Season arimo Tamale Simon wa Maroons hakazamo Alliance na Fiani wa Uganda Revenue Authority hakazamo niwo bita Matovu Muyomba wa Bright Stars. Umuzamu ukomeye cyane ufite taye nziza cyane wujuje ibyangombwa kuri karite rero zitwa Tamale. Numuzamu icyambere afite karite yitwa timing nuvuga ngo kumenya kubara umupira n'igihe cyo gukora nuvuga ngo timing zo numuzamu sohoka ntabwo ari umuzamu ubwo abagukugira umuntu w'urugero rwiza deja numuzamu umuhanga ariko numuzamu udasohoka ukinira hariya muri petit surface utanavuga ubona umunyabwoho umutima yize nyine umufite umuze mu kiti gihungu ngo ngo kugira ubwo muri abaye urugero rwe niba ari umuzamu ufite iyo karite bitandukanye Tamale we arasohoka ameze nka onana ameze nka onana arasohoka cyangwa se kwizera Olivier abazamu nkabo ngabo Tamale numuzamu ukinisha amaguru mu byitwa modern football animation systeme ubu ngubu ihera ku muzamu numuzamu ubasha kuba yakinisha amaguru ikindi numuzamu ufite karite mu byitwa anticipation nuvuga ngo ugiye gutera umupira umuntu akavuga ati uyu mupira kuba najya gutera ntashobora kuba ajya gutera centre ijya kuri deuxième poteau nuvuga ngo icyo kintu cya anticipation nuvuga ngo gutangira gutekereza icyo umuntu ashobora kuba agiye gukora ibyo nabyo ni karite ku bazamu nuvuga ngo niba urajya gutera cross ari nk'iburyo ubona ajya gutera umupira izo anticipation zo ufasha kumenya ngo ese ashobora kuba ajya gutera centre iyo anticipation wagize niba ajya gushyira kuri deuxième poteau wowe ubwawe uba wamaze gutera step imwe iribuze kugufasha kuza gukora jump ukazamuka umupira ukaba wakiriyaringa so urumva ko ibyo ni ikindi icyo kintu cyo kuvuga talkative aravuga cyane uvuga ngo communication iri hejuru kuyobora abantu badefenseri twazamutse hagarara neza marking ibiki byose so urumva ko rero umuzamu ufite karite z'abazamu z'umuzamu mubazamu abazamu bagande muri iminsi batweretse ko ari abazamu bakomeye icyitwa izamu ku bagande mu rucaba noneho uyu ni umuzamu kipe y'u Rwanda abazamu bagarwana mu kino mu kipe nasionale urumva ko rero aho ngaho afite na taye nziza buri muntu uri muri metero na 180 aba kuzamura afite taye nziza urumva rero kugira ngo nuko kuzamuka so urumva ko rero kukirebana n'izamu ku kipe Rayon Sports aho ngaho kirakemutse uyu ni umuzamu mwiza by the way ni umuzamu ufite na ugira ngo na communication nziza cyane burya ngo ni no public speaker no umuntu burya uzi kuvugira mu ruhame ukunda no ku like no mu abana babarize reka babita ngo babita ngo na motivational speaker motivational speaker na uzende ba muri social media ze utuntu ajya akunda kuvuga yigisha abantu ibintu ku musamu mwiza ku mukinyi mwiza kurushaho reka mbwire ngo utuntu duke ajya akunda gukotinga avuga ati ubuzima ni nko kuba umunyezamu urumva kuba umuntu mwiza no kuba umuzamu kuba umuntu mwiza ariko kuba umuzamu abavuga ngo ibitego save zose wakora ugakuramo ibitego abantu bazakwibuka iyo hari igitego watsinzwe ndabona adashima azamukora mu ijambo ryawe n'ubuzima aravuga ngo
ngo nkunda kwerekana ubushobozi bwanje mu kibuga ariko ntabwo nkunda kubigaragaza mu magambo cyane warategereje kubona amahirwe ngo muzamu tuje uri calm atari kwejuru y'ibyo nkunda gutsinda iyo ngeze mu kibuga ntanga byose kuri ekipe yanjye kandi nkabitanga ngirira isha ibaje iri ku mupira nambaye abareba bazamukunda cyane kabisa abareba bazamukunda hanyuma muzindi transferi dukomeza kugenda tuziganiraho muzabyutse zivugwa amakuru atugeraho tukiri mu bazamu hari umuzamu wa Espoir yitwa Pasi ibiganiro bigeze kure n'ikipe ya police urumva kuko ibyagayere byo ngo biriho birananirana urumva kujya muri ekipe ya police ndetse ubwo ni n'ibyantwari fiate na urabizi ko byavuye mpari nawe yigire muri Galaxy muri Africa Epfo byo twabigarutseho hanyuma ikindi muziri transfer ziri kurangira Thierry Ndayishimiye wa Kiyovu muri APR rwose ibi byo ngo ni ibintu ni nta no kongera kubita matter of time bije cyo no ngo APR ubundi dutegereje ko izategura umunsi wo kwerekana ariko Thierry Ndayishimiye muri APR ibyo byo cyaba tayari none se APR kugiza abadefensive bishye abadefensive ngabarindwa ruvuga ngo erega yuke ko igiye gukina CAF Champions League mwa kutana ngo urashaka nibi bikombe byose uko umuyobozi yavuze ko giye tuganira hamwe ngo ibikombe biri bikinwe mu gihugu mwa kutara bishaka hanyuma hakaba no kugira kuri achievement ikipe itagezeho muri ano marushano yo kugana Afrika by'umwihariko muri yaba muri CAF Champions League ndetse muri CAF Confederation so bigusaba rero kuba ufite swadi nini ariko yuke ko krema mbere yuko agira n'imvune hari contact zatangiye zuko krema ashobora kuba yasohoka akajyanze so none iyo possibility iracyari yuko krema n'ubundi deal zari zaratangiye procedure witwa krema ashobora kuba yazasohoka abadefense rwo bakari benshi cyane ariko badashimiye hakaba klema hakaba yunusu hakaba nzotanga nzotanga hakaba goregeya press Nani bamaze kubabane. Denis Chembezi byarangi. Rwawiwe bararekuye. Denis Chembezi byarangi. Denis Chembezi mu Nyamalawi. Byarangi. Hanyuma indi Paul yari kapiteni wayo asoza amasezerano ayivamo yerekeza mu kicyoro cya kabiri muri Kowetse muri Al Yal Muluk akaba ari muhire. Muhire Kevin. Wira kevero nawe uri no mu Rwanda waje mu biruhuko ibiganiro oberemaje ndetse kandi amakuru ari nuko bishobora kuba bigiye kugera ku musozo akasubira mu ikipe ya Rayon Sports yari yavuyemo sezo yari yabanjirije iyi ngiyi ubwo yavaga muherekeza muri Kuwait asoje amasezerano ibiganiro kuri muhire keve akaba abivuga ko ashobora kuba agiye kugaruka muri ikipe ya Murera ibyakeva yaravugwaga ndetse nejo bondi rwose twagiye kureba ba mikino ya pre-season iri kubera ko mumena naramubonye ari kumwe na Adrien ari kumwe na ba matici ari abari abantu muri Rayon ndetse baranazanye muri kakamodoka kabo ku ururu ka Rayon igihari Kevin we na Rayon Sports rwose Kevin urabona ko afata Rayon Sports nk'abantu nk'umubyeyi abaza ati nge nta nindi kipe ngiyemba numva nakina mu rwose hano mu Rwanda ati Rayon Sports ni mu rugo nabo rero baraganiriye Kevin arababwira ati ngewe bariho free mfite ariko nibyanga nkabona bibiriho birazamo ibintu byo kungora n'iki byose nzahita nza muri Rayon Sports nuvuga ngo nyine verbal agreement we yamaze kwemerera Rayon Sports ko azayikinira mu gihe izofe afite zaba zanze uko arashaka nuvuga ngo yavuye muri Kuwait ariko arimo aravugana arimo byavugaga muri Saudi Arabia muri Kuwait na hari n'ikipe bari bavuye nuvuga ngo izo deal izo nuze ebyiri nizidakunda kuko impamvu banavuga ko bigiye bisa n'ibirikwana ku musozo nuko we arabona ino samisho ku kwezi kwa gatandatu gushobora kurangira kwa karindwi izo deal zidakunda avuga ati ibyiza kuri Rayon Sports ushobora kuba nasinya umwaka umwe ariko Rayon Sports nayo ikamutega amakandi gato kuvuga ngo nidushaka umwaka umwe turashaka ko usinya imyaka ibiri kugira ngo icyo gihe diru yiwe niramuka ikunze Rayon Sports ibe yaryamo amafaranga so urumva ko icyo kintu cyo kuba kubirebana n'imyaka ashobora kuba yasinya mu ikipe Rayon Sports ndetse n'igihe na Rayon Sports nabyo iri gushaka n'undi ushaka umwe Rayon Sports ishaka ibiri kugira ngo izo diru bazi ko n'ubundi afite bashobora kuba bazaza ibyazamo umusaruro bako aho niko kanuka kirimo ariko birirekere ko uwitwa Muhire Kevin ashobora kuza kujoininga ikipe Rayon Sports kazemo akina hagati y'ibyo Rayon Sports ariko byose si byiza kuko Rayon Sports batangiye kwikomangira hari amafaranga burya itarishyura Masud oya wa mutoza bita Pereira wa munya
wa mutozi herukamo Paixão Paixão Jorge Manuel Paixão hari amafaranga bataramuha yari biteganyijwe ko iyi minsi nayo iza kurangira bayatanze sino igafata igahabwa transfer ban urabizi kuri ari yo 15 ya Masudi Juma yabariyo abariyo muri Rayon Sports ngo ba bemera ko hari hakirimo amezi abiri kuri gahunda ya Paixão urumva kiyongeraho n'ibya Masudi Juma nubwo ese jaba tabyemera harimo ahangaha vuga rwose ibintu wumva oya birimo byo ku birimo rwose amafaranga neza wumva bitasobanutse neza ntabwo abisobanuye neza ariko birahari rero ushobora kwigira bize ngo gushaka abakinnyi ngo gusinyisha abakinnyi ariko kubashaka ni kimwe no kuzabakinisha no kwandikisha ni ikindi bareyo mubanze muri ibyo bintu mubikemure hanyuma gitwa Mugisha Bonner aka Casemiro International Casemiro ibintu bye bimeze bite mwabonye inkuru yasohotse ivuga kwitwa Club Tunisien iri kumushaka koko nibyo iri kumushaka yaraze kumana invitation Casemiro afite invitation invitation barayizanye ndetse ngo bashakaga ko no kumwohereza itike y'indege urumva bakazajyana muri pre-season muri Turkiya urumva bakubaba muri pre-season muri Turkiya bazagenda kwa gatatu abantu bibere byiza byo gukina mu makipe asohoka ubuze nka club Tunisia yarandi yamubona atari cyaje bagiye gukina muri Tunisia ni yo hantu nuva aho nuba bamubone bakomeza kumukurikira ariko ariko ngarango ari adiri ndetse naba rofti aprito uyu nafeti ngo bamukoreye idiri yo kujya mu gihugu cya Tunisia cyane adiri akiri muri equipe ya PFC kono mukinyi wifuza gusohoka akajya gukina hanze no musere wiyumva mu imbaraga wiyumvamo ubushobozi bwo kwakina ku rwego ruhambaye muremure cyane muto ubwo rero urumva Bobby fuzaga ko byibuze yazahaguruka kwa kabiri w'icyumweru gitaha akagera muri Tunisia kwa gatatu bakajyana muri Turkiya kwa gatanu ariko haza kuzamo akantu kuko banafitanye randevu na ekipe ya APR mu rwego rwo kugira ngo ayisezere abanye abantu bamugejeje kuri uru rwego nyine agezeho nyirizina abasezere barangizanye mu mahoro ubwo rero mu cyumweru gitaha ibya Mugisha Bonner Casemiro byo biraba byarangiye ariko agomba gusohoka mu ikipe ya Perez ngo makinyi ya Perez igomba guhirwa no gutekereza ku makasero hagati mu kibuga yari umukinyi ubanza mu kibuga regular starter igomba gutekereza no ku makasero ugomba kumusimbura ariya kuko abonye muri fite ntawe fite mwiza ko mu Young Africans naye amaze guhabwa ibihano uwitwa Rick Emmanuel akomeje gukora ku maekipe Rick Emmanuel ekipe ya Young Africans ikaba rero yabwiwe na FIFA ko ubu ngubu nta mukinnyi wemerewe kwinjira muri TMS kubera iki transfer matching system transfer matching system kubera iki kubera ko ekipe ya Yanga na Gira sorting out ibibazo bye byayo n'ekipe n'umuntu wari umutoza wayo wigeze kwinjiramo Rick Emmanuel umubirige uyu mu rero Yanga ikaba ifite amafaranga igomba kuza kwishyura itarishyura Yanga ntabwo yemerewe kuregisaringa abakinnyi muri sezo ya 2023-2024 ndetse ubwo harimo n'abakinnyi bagomba gutanga mu muri rwa rutonde rw'abari rw'amakipe azagarira ibihugu byayo hano ku mugabane wa Afurika ya muri CAF Champions League ndetse na CAF Confederation Cup ubwo rero ubwo ni Rick Emmanuel ukomeje kandi rutonde nejo ego nejo ni 30 ejo ni amafederasiyo azatanga amayikipe urutonde ni mu ntangiro za munani impera z'ukwa karindwi tariki 31 z'ukwezi kwa karindwi nibwo amakipe azaba atanga urutonde rw'abakinnyi urutonde rwasohotse rwa Frank ni musa sosere Frank ni byo rubona ndimo gucekinga kugira ndibaho amavubi yacu ageze niho bikomeje kwitwara neza rwasohotse se kandi se byo kureba kuko akenshi tuba twakonga mu taxi Argentine rwasohotse uyu munsi muri kitondo niyo mpamvu mbonye notification bitavuga ndeka ndebe aho mbira abanyarwanda Argentine ari ku mwanya wa mbere ku isi Albi Celeste iya kabiri ni France iya gatatu ni Brazil aya makipe ane ntabwo yahindutse atatu ya mbere ntabwo yahindutse abongereza niyo kipe iza ku mwanya wa kane bazamutse umwanya umwe kipe y'igihugu ya Belgique ni ya gatanu ndavuga icumi Croatia ni ya gatandatu yamanutse umwanya hasi yamanutse Belgique nayo yamanutse oya Croatia yazamutse umwanya umwe bivuga ngo abongereza bazamutseho amanota ane n'ibice 96 Belgique ku mwanya wa gatanu iramanuka imanukaho atatu n'ibice 98 yazamutse 12 yazamutse 12 n'ibice 52 mondial ego
Epi Uburundi bwamanutse ho 0.00 dokora umwanya gusaba atakaje ariko batakaje umwanya ariko umuntu nibigeze bayatakaza Utaliyani ni umugambo nani Portugal ya 9 Espagne iri ku mwanya wa 10 USA yazamutse cyane iri ku mwanya wa 11 attention igihugu kizemere ku ngara Afrika ni Maroc nabwo ntabwo bisanzwe kubona ekipe yo muri Afrika iri ku mwanya wa 13 yamanutse yamanutse mu mwanya umwe ndetse n'amanuta I'm going to go to the next one. Ubwo no kureba myanya za ijana kangahe muri Afrika wavuga nk'eshatu Maroc niyo ya mbere Senegal ni ya kabiri kaba ya 18 ku isi Tunisia ni ya gatatu kaba 31 ku isi Algeria iya kane ikaba 33 ku Rwanda Misiri iya gatatu wajya kuri CAF jya kuri CAF ndumva ndashaka jya kuri CAF kuri CAF twaza tureba ho ebe ku Rwanda ruhagaze shakisha aho oya iyo murebera ariko muri rusange twanza tukare ku isi n'ubundi ni rusange tarebona rusange don't worry biragoye no kujya ku Rwanda icyo umuntu yababwira Uganda muri 39 ngurwe twabanutse amanota 11 n'ibice 29 ariko twagumye kuri wa mwanya n'ubundi Uganda 39 n'utwe dusanzwe gano se Uganda muri aka karere Burundi buri gihe tubuze imbere hari Burundi no Uganda muri aka karere niyo iza imbere kuko iri ku mwanya wa 10 cyena muri Afrika ya 92 ku isi nubango no bamanutse umwanya umwe ndetse batakaza n'amanota agera kuri 6 hanyuma ubwo rero ubwo Alphonse munye ntwara afite akazi gakomeye cyane Arsenal dupanga 11 ba Arsenal dutaha Samaria ni hanyuma muri Afrika Arsenal zaba ihagaze ite mu kibuga Arsenal mwizamo ni Ramsdale Rova hanyuma umwongereza mutuba defense baratubwira kuri Gabriel Magalhaes na Saliba hanyuma kuri kabiri ni Yuriye Timberi gatatu ni Zichenko hagati mu kibuga batatu urumva akaba ari Martin Odegaard akaza Declan Rice na Kai urumva uruhande rumwe Saka urundi Martinelli bakatakisha Gabriel Jesus urebye nibo probable 11 basino aba bakinyi bose baramutse bakoze barimo iyo niyo probable